Nakoze padri umuyobozi w'ingoro mu gushimira abantu bose bafatanya gutuma ingoro y'Yezu nyir'impuhwe ikomeza kuzuza ubutumwa bwayo. Yezu ubwo nyir'impuhwe yihereye kandi agakomeza kuyihaba hafi. Yashimiye abandi bose rero, ndagira ngo nawe tumushimire. Hanyuma birakomeye kubizirikanaho no kubona amagambo yo kubivuga hashize imyaka ibiri tutabasha guteranira aha ngaha ngo tubashe gushimira Imana, tubashe gusaba ingabire zayo, tubashe gusabira abarwayi kubegera, tubashe kandi natwe kwisuganya mu kunoza ubukristu bwacu no kwamamaza inkuru nziza ya Kristo. Ibintu rero bishimishije kuba byabaye. Nimugoroba mu mvura nyinshi yagwaga rwose buriya nigeze kugira ikibazo gikomeye, mbona abantu bayicayemo, abana, abantu bakuze, hanyuma nkaza kuzamuka gacariya mu kiliziya abona ukuntu abantu bari bahari, bari baharyamye, bari bahuzuranye, kandi ubwo bambwira yuko no mu yandi mazu hirya no hino ari hano ariko bimeze. Numvise nibaza ni iki twakora kugira ngo ibyo ngibyo bibonerwe igisubizo, ariko nta kindi mbona atari ugukomeza nk'uko batangiye hano. Buriya murabona rureba urwo rwubatswe na rwo buriya ni intambwe ikomeye nk'uko padiri yabivugaga, cyane cyane ku byerekeye umutekano w'abarimo gusenga, bigatuma hinjira umuntu waje kuko afite umugambi wo gusenga, ntihazemo abantu bivangamo uko babonye, cyane cyane ko mu ijoro tuba duhari naryo ubona n'umwanzi ashobora kwinjira akagera hano, kandi ngira ngo akagera mujya mumubona arimo kugoragura benshi muri twebwe. Arinjira rero, buriya hari n'abandi rero bakwinjira bigize umuntu nabo bakaba batwononera. Iyi ntambwe rero itewe irakomeye. Ikindi rero ni ukuzagenda buhoro buhoro twiga uko hagenda hubakwa, ibyondo bikagabanukamo, iyi mikuku ikagabanukamo, aya mazi atemba akagabanukamo, noneho no gutwikira bigashoboka. Ibyo ngibyo ibyo abe nababwiraga birashoboka hajemo ubufatanye n'ubwitange kuri buri wese, kandi byaratangiye, ndizera yuko bizakomeza. Hanyuma inshingano yindi nabashinze nanone mu nyigisho navuze ni ukwibutsa za ngingo uko ari eshatu za sinodi yacu, za sinodi ya Kiliziya. Hari n'isengesho ryayo bazakora uko bashoboye ribagireho mwese, tujye turivuga uko rwose ndabyemera. Iyo turivuze tukarivugana ukwemera nta kabuza Imana iduha icyo twifuzaga. Ni ukuvuga ubumwe bugize Kiliziya bushingiye kuri batisimu twahawe, kuri ukaritsiya dusangira no ku ijambo ry'Imana badusobanurira. Ubwo bumwe bukaza ari igisubizo no ku mateka yacu aremereye twaciyemo ashaririye ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ku bikomere byinshi yasize inyuma ndetse no kuri benshi ubuzima bwabo bwagiye, twemera ko Imana yabakiriye. Hari ikintu ntabura kubabwira ndetse no kwishimira, nuko dosiye ya Supriyani Rugamba na Daforoza irimo gutambuka kandi neza. Igihe cyo kwinjira mu rwego rw'abatagatifu ntabwo kiri kure, kandi akazinjiramo umumaritiri w'amateka mabi yabaye hano mu Rwanda. Ibyo akaba ari ibintu dukeneye kugira ngo tubashe kumva ko impuhwe z'Imana
zidaterana ahubwo zikurikirana zigaca icyanzu kindi abicisha uwayo. Spiyani Rugamba rero umunsi yageze mu rwego rw'abatagatifu, ikintu cya mbere tuzamurangiza n'ingo z'abashakanye. Njyewe nicyo cya mbere nzamusaba, wenda abandi bafite ikindi bashobora kumusaba, ariko njyewe mbona ari ingo z'abashakanye nk'umuryango namenye bya hafi twabanye, nkabona ingorane z'abashakanye kandi nkabona n'ingabire z'abashakanye. Ibyo byombi Spiyani Rugamba yarabiciyemo, ariko haza gutsinda urukundo rw'uwo bashakanye, haza gutsinda urukundo rw'ukaritsiya basangiraga n'ijambo ry'Imana, bakaza no kugira amahirwe. Ifu kuvuga ibintu uko biri, bagira amahirwe yo kubona ingabire yo gupfa ari abamaritiri. Ni ingabire idahabwa benshi, ariko uyigezeho ni amahirwe. Burya upfuye nk'umumaritiri afite garanti, icyemezo ko kwinjira mu ngoma y'Imana bizaba vuba. Ariko nanone nayibona ugasanga dufite n'abandi muri Kabgayi yacu bahari, nubwo no mu Rwanda hari abandi nabo bazagira igihe bavuga bagaragare, ariko nk'iwacu muri Kabgayi ufashe nka izina ryanze kuza vuba, Dorotea Mukandanga ni umumaritiri, tuzagira igihe kimwe tukamugaragaza. Uriya we nzamusaba kutubera umurinzi w'abarezi, kuko yabaye umurezi ntangarugero cyane cyane mu bihe bikomeye by'amateka yacu. Kuko ibi turimo kuvuga dusaba tubabwira, hari icyo bivuga kumva ko ari iby'abantu b'ibirenga batangaje, oya, n'abantu boroheje nkatwe twese nkamwe mwese. Buriya nta kintu uramutse ubishyizemo ukwemera, aho uri hose uko waba uri kose umeze nabi, ugomba kwizera ushobora kugaruka Imana ikagushingiraho ibyo utatekerezaga. Amizero yacu rero ni menshi, niyo mpamvu ingoro ya Yezu nyimpuhwe mu Ruhango ari ishuri rikomeye ry'abanyabyaha turi bo, ryo kwicuza tukagarukira Imana, cyo gusaba imbabazi impuhwe z'Imana tukoherezwa ububabare. Ni ishuri umuyobozi wayo niwe rero tuza dusanga arahari, ndetse no mu gihe abantu batashoboraga guhura ngo bamusange aha, nzi neza ko hari urwego rw'abantu batandukanye babihererekanyaga ku buryo bw'ikoranabuhanga ry'ubu, bagakomeza urwo runana rwo kwiyambaza Yezu nyir'impuhwe no kumusaba gufasha Kiliziya yacu. Bakristu bavandimwe rero turahishiwe, Yesu hari ibintu byinshi aduha, gusa tugira amashyi makeya yayandi yimisha umwana impengeri. Tugomba kumenya kurambura amashyi tukakira kandi tugatanga. Aduhera ngo twakire kandi akadusaba ko dutanga kugira ngo impuhwe z'Imana zirusheho kugaragara. Niba twarageze ku bantu bangana gutya baza ntawe bahuruje ntaki yari ukwizana ku bushake bwabo, nuko hari imbuto y'impuhwe z'Imana yatewe kandi irimo kugenda gukomeza kumera, kuko ntigira igihe irangiriza. Impuhwe z'Imana mu bantu ni nka ka gakope ka mutagatifu Gregoire wa Nisi, yavugaga yuko impuhwe z'Imana ni nk'ikirahure, ikirahure cyuzuye ugasukamo, uko usukamo ntabwo zirenga ngo zimeneke, ahubwo ikirahure kiraguka kigagenda kiba kinini ku buryo butagira iherezo. Icyo kirahure rero ni wowe wakira impuhwe z'Imana, ntabwo rero uzagira ubwo wuzuza Imana izakomeza isukemo, kwisukamo umutima uzakira waguke ndetse ufungurireho n'abandi. Nicyo twifuza kuganamo muri uru rugendo
w'impuhwe z'Imana mu Ruhango. Turebe rero dukomeze twongere imbaraga, tuzahatunganye hase neza, tubashe kujyamo izuba ryavuye no kujyamo imvura yaguye, kandi tubashe kuhasingiriza Imana n'umutima utunganye. Mwakoze, nanjye rero ndangije nongera kubifuriza umunsi mwiza, umunsi w'impuhwe z'Imana, kandi mbabwira yuko ibikomere byinshi dutwaye birimo, byinshi dutwaye twabonye aho byomorerwa ni hano mu Ruhango. Uhazanye umutima kandi ukamenya no kwihangana, ntushaba Imana ibyo wishakira, ukayisaba ukakira ibyiguha, uko nizi ikigufitiye akamaro kandi kizakugeza aho Imana yifuza, aho nawe uzamererwa neza. Iri rero ni ishuri Imana ubwayo yihimbiye mu Ruhango, turyitabire kandi inyigisho dukuyemo zituherekeze ubuzima bwacu bwa buri munsi. Nicyo mbifuriza, ni mujye amahoro. Ni mujye amahoro, Nyagasani Yezu arahari. Nimugire amahoro, Nyagasani Yezu atanga amahoro. Amahoro ye agira uburyohe, akagira n'indoro, akagira n'imyumvire ituma uwayayigize wemeye kuyatuza muri we, nayo amutuza mu gihugu, amutuza mu muryango. Kera umuco wacu wa Kinyarwanda hari agasengesho kabo bavugaga, ndagakunda nubwo ari agapagani bwose. Baravugaga ngo iyo bamagaga kumuragurura no kumutekera, bamwambikaga impigi bakayishyira mu gituza, bakamubwira ngo akira Imana yawe, uzayituze mu gituza, nayo izagutuze mu gihugu cyawe. C'est très beau. Ako uwo muntu wavugaga iryo sengesho, hari ikintu yari ararikiye, hari inyota yari afite, iyo nyota twarayibonye. Akira Yezu, umutuze mu gituza, nawe azagutuze mu rugo rwawe, azagutuze umuhamagaro wawe, kandi azakugenere ubugingo bw'iteka agenera buri wese. Nyagasani Yezu abane nawe.